Yesu ashimwe cyane bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu Kristo. Shalom shalom. Ndashimira Imana yongeye kuduha ubu buryo kugira ngo twongere gucumbukura inyigisho turimo, inyigisho ivuga kubwira ubw'ubumana. Ni inyigisho tumazemo iminsi, nk'uko nabibasobanuriye habaye impamvu zituma hazamo gutindamo gakeya, ariko mwarakoze kwihangana. Reka rero dusenge Imana, ubundi mbabwire icyo tugiye gukurikizaho. Data, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, twongeye kugucira bugufi. Mwami, twongeye kuboneka mu nyonga zawe hera. Muririmbyi niwe waririmbye ngo aho niho wangeneye mu bwihisho bwawe isumba byose. Mwami wanjye, kuko ibihigo ubugingo bwacu biba ari byinshi, wigeze kubwira Kayini ngo dore ibyaha biri tugatugira ku rugi rw'umutima wawe, kandi ni wowe bishaka. Mwami wanjye, ibyo biraduhiga Uwiteka, rimwe tukabinesha ubundi bikatunesha. Mwami, tugakubitwa hasi kenshi, ariko ntago dutsindwa rwose. Nta yindi mpamvu nuko mwami wanjye Yesu Kristo wicaye iburyo bw'Imana Data dusabira, nkuko ijambo ryawe ribivuga kandi nkuko tugiye kubiganiraho. Mwami wanjye rero, ndasenga kugira ngo utwihishurire muri iri jambo tugiye kuganira, ubwira ubukomeye cyane, ubwira ubwo mu buryo bw'umwuka, ubwira ubutahishuriwe abanyabwenge, ahubwo ubwira uwahisemo guhishurira abagukunda bagushaka. Mwami wanjye, bakweguriye byose bakakwiyegurira ntacyo bisigiye inyuma. Nuko mwami, muri abo natwe turimo, turaje kugira ngo twigishe, turaje kugira ngo dusobanurire, turaje kugira ngo uduhugure, turaje kugira ngo twimenyeshe ukuri. Mwami, nubwo tuzabimenya rwose, ubwo tuzakureba ukuri, ariko n'uyu munsi nyemerera tugusenge tukuzi, utwimenyeshe kandi utwihishurire. Babarira buri muntu wese wo muri twe waba ufitanye urubanza nawe, mwami, kugira ngo ubwo tugiye kuganira tuganire nk'abera wishimira, kandi Uwiteka Mana Nyiringabo, ikidushyira kure cyane yawe cyose ugishyire kure yacu, kugira ngo turusheho kukwegera. Bana natwe rero, uganire n'ubwoko bwawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Tumaze rero iminsi turi kuganira kubwira ubw'ubumana. Hari ikibazo cyagarutse cyane cyane kivuga ngo none niba Yesu ari we Data wa twese, niba Yesu ari we Uwiteka, noneho bisobanuye iki kuba Yesu yicaye iburyo bw'intebe y'Imana, ahagaze iburyo bw'intebe y'Imana nk'uko Stefano yabibonye? Uyu munsi nicyo kintu tugiye kuganira. Dufite tema ivuga ngo ubwiru bw'iburyo bw'Imana. Ubu nabwo ni ubwiru bukomeye cyane, ariko Imana nta kintu yasize itagihishuriye abayikunda, itagihishuriye abayizera. Bene Data, mwibuke ko ibyo tubona mu ijuru, amayerekwa yo mu ijuru yose tuyabona mu buryo bumeze nk'imigani cyangwa parabolike, kugira ngo tubashe kubisobanukirwa nk'abantu. Kuko ubwo umwami Yesu azerekanwa, nibwo tuzahindurwa tugasa nawe, tukabasha gushyikira bya bindi by'umwuka. Kuko icyo gihe ntago tuzaba tukira ab'umubiri, tuzaba turi ab'umwuka gusa. Niyo mpamvu rero ibi bintu bisa n'ubwiru bukomeye cyane, kuko mu buryo bw'ubwenge ntibikwirwamo. Ndashaka gutangira mbaha urugero, namwe munsobanurire iri jambo dusanga mu Befesi ibice bibiri, ndahera ku murongo wa kane ngere kwa gatandatu. Haranditse ngo ariko Imana, kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwadukishije. Nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu. Bene Data, ahangaha ndagira ngo utangire ubyibazaho. Mu by'ukuri aho uri nawe urahazi, urabizi kuri Kigali, urabizi kuri mu Bubiligi, urabizi kuri muri Amerika, aho uri nawe urahazi. Ariko Bibiliya yo iratubwira ko Imana yatuzuranye na Kristo ntiyarekeraho, ahubwo itwicaranya nawe. Bibiliya iratubwira ko ubu ngubu twicaye mu
mu ijuru nubwo aho turi tuhazi ariko twicaranye na Kristo mu ijuru kandi noneho ngo twicaye muri we ngo mu buryo bw'umwuka niyo mpamvu iki gishushanyo cyo iburyo bw'Imana cyane cyane iyo bavuga Kristo ko yicaye iburyo bw'Imana ndagira ngo ugerageze kubyiyumvisha nk'uko wiyumvisha ko wowe ubwawe nawe ntabwo ari Kristo wicaye iburyo bw'Imana gusa ahubwo aho yicaye na urahicaye muri we ijambo ritangiye ritubwira ngo yaratuzuye itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka muri ubwo buryo bw'umwuka rero niho tugiye kugerageza gusesengura ububwiru bukomeye niba twebwe ubwacu twicaye mu ijuru kandi tukaba twiyizaho turi twiyizaho dutuye twiyiza intambara turwana ni gute noneho twakumva uburyo Kristo ari we data wa twese nk'uko twabisomye muri Yesaya ari we Uwiteka ari we Imana ishobora byose ni gute twakumva ko nanone nubwo ari Imana ishobora byose yicaye iburyo bw'Imana umwami Imana araza kudufasha kugira ngo ibi bintu tubisobanukirwe kuko ni ibintu bisobanuka cyane ni ibintu iyo tugerageje kubyumva tudahagaze ku byo twigishijwe n'abantu ahubwo tukagerageza kubyumva twigishwa n'ijambo ry'Imana ndahamya yuko umwuka w'Imana aza kubidusobanurira rwose ubushize hari ijambo nabasomeye mu Gifaransa riri muri Matayo rivuga ngo nta wabonye Imana ngo keretse uwavuye mu ijuru ngo ari we mwana w'umuntu uri mu ijuru le fils de l'homme qui est au ciel ariko igihe Yesu yababwiraga ayo magambo yabibabwiraga ari kumwe nabo ariko arababwira ati ndi kumwe namwe nyamara le fils de l'homme il est aussi au ciel ari hano ari kumwe namwe ari kuvugana namwe ariko kandi ari mu ijuru bene data ubu nubwiru abanyabwenge bataba basha gusobanura ubu nubwiru abanyabwenge batabasha kumva ariko ibyo Imana yahishe ibyo Imana itahisemo guhishurira abafarisayo biza amashuri menshi ya teoloji biza ubumana bwinshi yaragiye bisobanurira abarobyi nka Petero barabidusobanurira kandi natwe nk'uko twarabaswa mu byisi umwuka w'Imana niwe uduha gusobanukirwa ibyo abahanga banariza bagahita badukuriramo ibintu biri filozofike aho kugira ngo bibe spirituelle cyangwa bibe iby'umwuka twebwe rero ku meza y'umwami tuhasangirira ibyo kurya by'umwuka ntago duhasangirira ibyo kurya biri filozofike niyo mpamvu ijambo ryose bibiliya itakoresheje ntago tuzigera turikoresha twiga doctrine nzima niba bibiliya itarakoresheje ijambo butatu tukaba dusenga Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ya mana Yesu yabwiye umusamariya kazi akamubwira ngo mwebwe musenga iyo mutazi ngo ariko twebweho dusenga iyo tuzi kuko Imana yari yarihishuriye nyine ubwo bwoko kugira ngo buyimenyesha andi moko asigaye mu by'ukuri iyo dusomye isezerano rya kera ryose ntago abana ba Isirayeli bigeze basenga Imana iri Trinitaire ntago bigeze basenga abantu batatu bakoze Imana imwe niyo mpamvu niba dusenga Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ariyo yihishuye tugomba kugerageza gusenga iyo tuzi nk'uko nabo basengaga iyo bazi tukareka gusenga nk'abasamariya basengaga nabo barasengaga ariko Bibiliya iratubwira ngo basengaga icyo batazi Yesu aramubwira ati nyamara twebwe dusenga icyo tuzi kuko agakiza gaturuka mu Bayuda niyo mpamvu biragoye ko twakwiga Imana ko twakwiga ubumana tubuhereye muri teoloji yaje ejo bundi mu mwaka wa 300 muri Concile de Nice aho kugira ngo tuyihere mu gihe cya Abrahamu bihishurira mu gihe cya Isaka ibihishurira mu gihe cyaba Yakobo ibihishurira ubwo yihishuriraga Mose iyo niyo mana dusenga nago yigeze yihishura ari abantu batatu iteka yihishuye ari Imana imwe rukumbi ahubwo uburyo yagiye yigaragazamo ubwo nibwo buryo tugiye kureba Imana iduhana ya reka mbere yuko tubanza tugeraho tureba iburyo bw'Imana icyo bivuze cyangwa hariho
tubanze dusome uyu mugabo witwa Stefano wahabonye umwana w'umuntu ahagaze. Stefano yarabivuze mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice birindwi, turasoma umurongo wa 55 n'uwa 56. Haravuga ngo ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana, aravuga ati mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Haleluya. Ikintu Stefano yabonye hano atubwiye, ntagatubwiye ko yabonye Imana, ahubwo yabonye ubwiza bw'Imana. Arangije iruhande rw'ubwiza bw'Imana, ubwo bwiza bw'Imana nibwo yongeye hasi yinterpreta nk'Imana. Kuko mwibuke bene data, ijambo ry'Imana rivuga yuko nta muntu ubasha kubona Imana kuko uyibonye wese yapfa. Niyo mpamvu muribuka uburyo yiyeretse Mose, imwereka juste ikiganza, muribuka uburyo yiyeretse Eliya, imujyana ahantu mu buvumo, imwereka juste umugongo wayo. Kuko Bibiliya iravuga neza ngo Imana ni umwuka. Ntabwo byashobokaga ko Stefano yaba yarabonye nk'umusaza nkako mwe bajya bagerageza kuyishushanya, ahubwo we arivugira icyo yabonye. Icyo yabonye ngo ni ubwiza bw'Imana. Hano usomye neza ku murongo wa 55 ngo ariko Stefano yuzuye umwuka wera arararama atumbira mu ijuru, umva icyo yabonye, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Nta mana yatubwiye yabonye, yabonye ubwiza bw'Imana kuko Imana ari umwuka. Noneho bwa bwiza bw'Imana yabonye nibwo yahereye ko abwita Imana, noneho abona ngo na Yesu ahagaze iruhande rw'Imana cyangwa rw'ubwo bwiza bw'Imana. Asubiramo aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Ubwiza bw'Imana se ni iki mu by'ukuri? Twasomye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 3, haravuga ngo uwo yarari kuvuga Yesu kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo. Yesu ubwe niwe bwiza bw'Imana. Uwo ngo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara iburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru. Haleluya. Mwibuke twatangiriye ku ijambo rivuga yuko Imana ibera hose icyarimwe. Kristo Yesu ubwe yari Imana 100%, yambaye umubiri igihe yari ari ku isi. Ariko Yesu mu mubiri, Yesu nk'umwana w'umuntu, Yesu nka nkuko bamwitaga nyine mwene Yosefu, Yesu nk'umwana wa Dawidi, wa wundi babonaga iyo yabaga ari Galilaya, ntago bamubonaga i Yerusalemu. Yesu mu mubiri ntiyaberaga hose icyarimwe, ariko Imana yaberaga hose icyarimwe. Kuba Yesu yari Imana yambaye umubiri ntibikuraho yuko Imana yari iri mu ijuru, ntibikuraho yuko Imana yari iri ahantu hose icyarimwe, yari iri mu isi, yari iri mu Rwanda, yari iri i Kigali, yari iri Jumbura, yari iri Kongo, yari iri ahantu hose. Ariko kandi iri ku isi nambaye umubiri, iri no mu ijuru. Ubu nubwira ubukomeye cyane. Iki kintu mwene data ndakwinginze ugitekerezeho nk'Imana ibera hose icyarimwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Bene data abo babyawe n'Imana, Imana ubwayo ituye muri bo. Ariko kuba Imana ituye muri jyewe, kuba Imana ituye muri wowe, kuba Imana ituye muri mugenzi wanjye, ntibiyibujije kuba mu ijuru. Ntabwo kuba ituye muri jyewe bivuga ko ubwo mfite Imana njyenyine nta handi yaba. Oya, ibasha kutuberamo twese icyarimwe, kandi ikaba mu ijuru, ikaba ahantu hose icyarimwe. Nk'uko rero yari iri muri Kristo Yesu, ahangaha niho ijambo ryita Yesu ko ari imfura muri bene se benshi, mbere yuko Yesu amena amaraso. Kuko twebwe nk'itorero twavukiye mu bise by'amaraso ya Kristo, nta muntu wundi witwaga umwana w'Imana. Niyo mpamvu Yesu ari umwana w'ikinege wa se, amaze kutubyara mu bise by'amaraso ye, natwe tuba abavandimwe be nk'abana b'abantu. Abana b'abantu nk'uko yari umwana w'umuntu, aduhindura abana b'Imana nk'uko ari umwana w'Imana. Ubu nubwira ubukomeye cyane. Yesu
nk'umwana w'umuntu ni imfura muri bene se benshi, ni imfura, niwe mfura mu bavutse ku Mana, niwe mfura mu bazutse, atari uko ari we wazutse bwa mbere, kuko ari mu isi yazuye abantu, yazuye ba Lazaro, yazuye ka gakobwa, yazuye abantu bagiye batandukanye, ariko abo bose yazuye uyu munsi ntabagihari. Niwe wenyine wazutse, urupfu ntirwakongera kumushakisha kuko rutari rukimushoboye. Niwe rero mfura mu bazutse, nk'uko ubwo azatuzura, ubwo azerekanwa akazura abapfiriye muri we, natwe abazaba bakiriho akaduhindura tugasa nawe, ntabwo urupfu ruzongera kugira uwo ruhiga mu bazuwe n'umwami Yesu. Haleluya! Rero Stefano, nimwitegereza neza, murabona n'uwo yabonye ku ntebe ubwe n'ubwiza bw'Imana. Kandi ubwiza bw'Imana Abaheburayo babusobanura neza yuko ngo Yesu ubwe niwe kurabagirana k'ubwiza bwayo n'ishusho ya kamere yayo ku ntebe y'Imana. Iyo ntebe yabonye ninde wari wicayeho? Yabonye ubwiza bw'Imana bwicaye ku ntebe. Nyuma yo kubona ubwo bwiza bw'Imana, ahishurirwa yuko ubwo bwiza ahubwo niyo Mana. Ariko noneho ngo iburyo bw'ubwo bwiza ahabona umwami Yesu ahahagaze. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ko ibiri mu ijuru uretse no kububwira ubukomeye, ntago ari position géographique, ntago ari ibintu nk'uko donc niba bakubwiye ngo iburyo bw'Imana ngo uhite wumva ngo ni hani iburyo, bifite ikintu bisobanuye. Yesu igihe cyose yagiye abwirira abantu mu migani, ariko iyo migani yari ifite uburyo iri bwumvikane. Ntabwo Yesu kuba yarahagaze iburyo bw'Imana bivuga ko yarahari mu buryo fizike bugaragara, ahubwo yararimo ajua iyo role. Nibyo ngira ngo noneho turebe, nibyo ngira ngo dusobanukirwe, kandi ndasenga cyane kugira ngo umwami Imana aduhe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume ibi bintu tubasha kubyumva neza, dukomeze gusenga Imana tuyizi kandi tuyisobanu. Ya, kugira ngo rero twumve iyo ijambo ry'Imana rivuze iburyo bw'Imana riba rivuze iki, ndagira ngo dusome iri jambo riri muri Yesaya ibice 48, umurongo waho wa 13, haravuga ngo ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwashyizeho urufatiro rw'isi. Ukuboko kwanjye, oya mumbabarire, haravuga ngo ukuboko kwanjye niko kwashyizeho urufatiro rw'isi, ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru, iyo mbihamagaye biritaba. Ndagira ngo dusubiremo twumve icyo bivuze iburyo bw'Imana. Haravuze ngo ukuboko kwanjye niko kwashyizeho urufatiro rw'isi, ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru, iyo mbihamagaye biritaba. Ahangaha Imana yihishuriye Yesaya nk'umuremyi, irangije imubwira uburyo yaremye, iramubwira ngo ukuboko kwanjye niko kwashyizeho imfatiro z'isi, ngo kandi ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru. Bene data, aya magambo arasobanura ko mubiriho byose nta kintu na kimwe kitaremwe n'ukuboko kw'iburyo kw'Imana. Uyisomye muri Yesaya 44 umurongo wa 24, haravuga ngo Uwiteka umucunguzi wawe ari we wagukijije uhereye ukiri mu nda. Aravuga ati, Uwiteka, ni njyewe waremye byose, mbamba ijuru jyenyine, ndambura isi. Hari uwo twari turi kumwe? Iyo ni Imana irimo kubaza. Ya Mana imaze kutubwira yuko ukuboko kwayo ariko kwaremye ijuru, ko ukuboko kwayo kw'iburyo ariko kwabambye isi, irongeye iratubwira ngo yo yonyine y'ubwayo muri Yesaya 44:24, ngo Uwiteka, ni njyewe waremye byose, mbamba ijuru jyenyine, Uwiteka we wenyine, ngo abamba ijuru wenyine, ndambura isi. Hari uwo twari turi kumwe? Abantu kenshi bakunda kwigisha ibintu by'ubutatu, bakunda kujya hariya mu itangiriro aho Imana ivuga ngo tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe. Ariko
ntibakomeze hasi bakavuga yuko ari Imana Data yari irimo ivugana n'Umwami Yesu ndetse n'Umwuka Wera, ariko iyo ukomeje hasi usanga Imana noneho ngo iremu umuntu ntiyavuga ngo mu ishusho yabo, oya, mu ishusho yayo, kuko ari imwe. Iri zina ngo turemu umuntu agira ishusho yacu ase natwe ni izina ry'Imana ryitwa Elohimu. Elohimu ni izina ry'Imana riri mu bwinshi, ritari ubwinshi kubera ko ari Imana nyinshi cyangwa ari abapersona batatu, ahubwo iyi ni imvugo iba mu Giheburayo gusa, nta rundi rurimi na rumwe rugira iyi mvugo, aho ushobora kwivuga mu bwinshi wowe ubwawe nk'umuntu ukaba wavuga umuntu umwe mu bwinshi. Mu Gifaransa bijya bigerageza kubaho ibintu twita kuvuvuaya, ariko ntago ari kimwe, kubera ko mu kuvuvuaya umuntu watubuye urakomeza ukamutubura kugera no kubyo ari gukora. Vous avez fait ceci, vous avez fait cela, ariko Imana yo iyo yivuga nka Elohimu, Elohimu iryo zina ryonyine niryo risohoka riri mu bwinshi, ibikorwa byose kugira ngo bigaragare ko ari Imana imwe bikaza biri mu bumwe. Kubera iki? Elohimu n'ubwinshi bw'imyiyerekanire y'Imana, n'ubwinshi bw'ubushobozi bw'Imana, n'ubwinshi bw'imikorere y'Imana, n'ubwinshi bw'uburyo Imana ishobora kwihishuramo. Kuko Imana yagiye yihishurira bamwe nk'uko yihishuriye Mose imwereka ikiganza, ariko Imana ntago ari ikiganza. Igiye kwiyerekeriya imwereka umugongo, ariko Imana ntago ari umugongo. Bene Data igeze kwa Manowa igenda nka marayika w'Uwiteka, ariko Imana ntago ari marayika w'Uwiteka. Bene Data kuri Pentekote yihishuye nk'Umwuka Wera. Ahantu hose Imana yagiye yihishura mu buryo butandukanye, Elohimu n'umwuzu w'ibyo Imana, uburyo butandukanye Imana ishobora kwihishuramo, ubwinshi bw'icyubahiro cyayo, ubwinshi bw'imikorere yayo, ubwinshi bw'imivugire yayo, ubwinshi bw'imigendere yayo. Imana rero ivuga ngo turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe, ntago yari irimo ivugana n'abandi bantu, yari irimo yivugayo nka Elohimu, Imana Elohimu mu izina ryayo Elohimu, ari ryo zina rijya rijya mu buke rikaba El, mu bumwe rikaba Eli, ari uzasanga bavuga El Shaddai, Eli, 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 kimwe na Adonai. Adonai ni irindi izina ry'Imana riri mu bwinshi, ariko atari uko ba Adonai ari benshi, oya, Adonai mu bwinshi bw'icyubahiro cy'Imana, mu bwinshi bw'imikorere y'Imana, y'Imana imwe. Mwibuke ko dusenga Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, iyi niyo Mana imwe yonyine, ni nayo Mana iri kwivuga muri Yesaya 44 yuko ariyo yonyine ubwayo yaremye byose ngo nta wayifashije. Rero aba bantu bashaka kuvuga yuko ngo Imana yari irimo iginama, hari n'abavuga ngo yari irimo iginama n'abamarayika, nkaho Imana isa n'abamarayika. Oya bene Data, dusenga Imana imwe, iyo ngiyo irihagije, ariko ubwinshi bw'imikorere yayo, ubwinshi bw'icyubahiro cyayo bujya butuma ifata izina Elohimu, igafata izina Adonai, ariyo mazina ari mu bwinshi. Ntago ari uko za Elohim ari nyinshi nk'uko abasataniste babigenza. Satani murabizi ukuntu yigana, yaragiye afata iryo zina Elohimu aryita ibigirwamana byose. Ubu murabizi ubushize ndumva narigeze kubikomozaho, aho ngo bari gushaka kubaka ngo ambasade de Elohim. Bo iyo bavuga les Elohim, kuko none urumva zibaye nyinshi, twebwe dufite Elohim umwe wenyine, Elohimu imwe yonyine. Ariko mu basataniste bo bavuga les Elohimu mu bwinshi. Iyo bavuga les Elohimu rero ni imyuka y'abadayimoni igiye kumanuka kuza gukorera mu isi, bakaba ngo barimo banayubakira icyicaro gikuru. Imana rero muri Yesaya 44 irabaza iti, Uwiteka ni njyewe waremye byose, mbamba ijuru jyenyine, ndambura isi. Hari uwo twari turi kumwe? Imana irema umuntu, irema byose, ivuga bikaba, ibyo yaremye byose irahamya ko yari iri yonyine, nta wundi muntu wari uri kumwe nayo, nta yindi mana yaba nkuru yaba ntoya, nta yindi yari iri kumwe nayo, niyo yonyine yabiremye. Ubisome mumbabarire, ubisome muri Yesaya 44 umurongo wa 24. Iyi mirongo rero uko ari ibiri, Yesaya 48:13, aho dusomye ngo
Yesaya 48:13 aho dusomye ngo ukuboko kwanjye niko kwashyizeho urufatiro rw'isi, ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru, iyo mbihamagaye biritaba. Urabona ko ukuboko kw'Imana niko kwaremye byose. Hanyuma dusoma Yesaya 44:24 aho Imana ibaza ngo Uwiteka ni njye waremye byose. Uwiteka ni njye waremye byose, mbamba ijuru ryenyine ndambura isi. Ese hari uwo twari turi kumwe? Daboru ukuboko kw'iburyo ibanje kuvuga ko ukuboko kw'iburyo kwayo ariko kwaremye byose, ikurikizaho yuko yubwayo ariyo yaremye byose. Ariko ibi byanditswe mbisomye byombi kugira ngo mbajyane muri Yohana igice cya mbere uhereye ku murongo wa mbere turageza ku wa gatatu. Yohani igice cya mbere ahari twageza kwa gatanu niho byakumvikana, uhereye ku murongo wa mbere haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose niwe wabiremye. Mwibuke ko ukuboko kw'iburyo kw'Imana niko kwaremye byose. Mwibuke ko Uwiteka amaze kutubwira ko yaremye byose kandi nta wari uri kumwe nawe. Ariko umva uyu murongo wa gatatu, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu, uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Uyu murongo wa gatatu rero niwo tugiye gutindaho, tugereranye na biriya byanditswe bibiri dusomye muri Yesaya 44 na Yesaya 48. Ese uyu jambo waremye byose ahuriye he na kuriya kuboko kw'iburyo kw'Imana kwaremye byose? Ahuriye he n'Uwiteka waremye byose kandi wihamiriza yuko yari ari wenyine? Bene data, ntago mwumva ko Yesu Kristo ubwe ari we kuboko kw'iburyo kw'Imana? Stefano ajya kwerekwa, yabonye ubwiza bw'Imana, abona iburyo bw'ubwiza bw'Imana ngo umwami Yesu ahahagaze. Buriya bene data, Imana iduhishurira ibintu mu buryo twebwe tubasha kumva bimeze nk'imigani. Niyo mpamvu umwanditsi wandikiye itorero Yohana wa mbere ibice bitatu umurongo wa kabiri, yarababwiye ngo bakundwa turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora tuzi yuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Kugeza uyu munsi agerageza kutwihishurira mu buryo tubasha kumva mu bwenge bwacu, ariko icyo gihe niyerekanwa bwo ngo tuzamureba uko ari, kuko natwe tuzaba twahinduwe tutakiri muri dimensiyo ebyiri. Ubu ngubu turi muri dimensiyo y'umubiri, ibintu byose tubona twabibona mu mwuka, twabibona mu mubiri, tubyanariza muri izo dimensiyo zombi. Tubyanariza nk'abanyamubiri ndetse nk'abanyamwuka, tubyanariza mu bwenge bw'umuntu ndetse no mu bwenge bw'umwuka. Ariko umwami Yesu niyerekanwa icyo gihe ngo kuko uko azabasa niko natwe tuzasa, noneho tuzamureba uko ari. Nitumureba uko ari ntituzongera kwibaza ngo ese ngo Yesu ni jambo, Yesu niwe waremye byose, Yesu niwe Uwiteka, Yesu niwe data wa twese. None se ibyo bintu bihura gute? Impamvu bidakwirwa mu bwenge bwacu nuko ibi bintu tubyanaririsha ubwenge bwacu nk'abantu, ntago bijyamo. Ubundi mu bwenge bwacu iyo wumvise iburyo bwawe uba wumva nyine ikintu kiguteretse iburyo. Muzi neza yuko ku munsi w'urubanza ngo Yesu azafata intama azishyira iburyo bwe, ngo narangiza afate ihene nazo azishyira ibumoso. Ntago abo bantu bari ibumoso bazakomeza kuba ibumoso bwe. Ibumoso byari bifite ikindi kintu bishatse kuvuga, n'iburyo byari bifite ikindi bishatse kuvuga, kandi ibi byo biranumvikana. Ntago bisaba ubundi busobanuro, kuko abo azaba yashyize iburyo tuzi icyo bagenewe, n'abo azaba yashyize ibumoso tuzi icyo bagenewe. Rero iyi mvugo y'umwuka cyangwa iyi mvugo ishushanya ivuga iburyo bw'Imana ubwabyo, iburyo bw'Imana ni Yesu Kristo ubwe. Yesu Kristo
Kristo niwe waremye byose ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Kubera ko tuzi yuko Imana ijya kurema yaravugaga ngo nihabeho nihabeho. Oh, wanditse uru rwandiko rwa Yohana we yaratubwiye ngo mbere na mbere hariho jambo, nta kintu na kimwe Imana yaremye idakoresheje ijambo ryayo. Kristo rero ubwe niwe wari ijambo, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana kuko ijambo ryahoranye n'Imana. Ariko kandi iryo jambo niryo ryari Imana ubwayo. Ubu nubwiru umuntu atabasha gushyira mu mutwe ngo bujyemo akoresheje umutwe cyangwa ubwenge bw'abantu. Niyo mpamvu nkunda kugaruka ku ijambo rivuga ngo Imana iduha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume tuyimenya. Umwuka w'Imana atagusobanuriye ibi bintu ntabwo bishobora kuba impaka n'abandi bantu ngo byemere, kuko icyoroshye ni uguhita dufata Yesu tukamucamo nk'abatanu. Igitangaje iyo usomye muri mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice bitanu, ubona Yesu mu mashusho arenze atanu, kandi tuzi yuko Yesu ari umwe. Ubona Yesu nk'umwana w'intama, ubona Yesu nk'intare yo mu muryango wa Yuda, bakamukwerekana none nk'igishyitsi cya Dawidi, bakamugarura nk'uhagaze iburyo bw'intebe y'Imana. Ukibaza se noneho finaruma Yesu nyawe? Niba tugiye kubyumva muri ubu buryo, ni igishyitsi, ni intare, ni umwana w'intama watambwe, ni umwana w'umuntu wicaye iburyo bw'intebe y'Imana. Ese ni wa wundi wo mu gice cya kabiri uri kugendera hagati y'ibitereko by'amatabaza? Ese ni wa wundi ufite inyenyeri zirindwi mu kiganza cye? Mwibuke, ni inyenyeri zirindwi ubwazo ziri mu kiganza cy'iburyo cy'umwami Yesu, kandi zisobanura amatorero. Ndakeka rero biri kugenda byumvikana, niba Imana ubwayo yihamiriza ko yaremesheje ukuboko kwayo kw'iburyo ariko kwaremye byose. Ijambo rikongera rikatubwira muri Yohana rimwe yuko mu biriho byose nta na kimwe kitaremwe na Kristo Yesu. Impamvu Stefano cyangwa se n'abandi bagiye babibona batyo babonaga umwami Yesu ari iburyo bw'intebe y'Imana, nuko ubwe ari we kuboko kw'iburyo kw'Imana. Nubwira ubukomeye, ariko ndahamya ko biragenda byumvikana. Yesu niwe jambo, Yesu niwe kuboko kw'iburyo kw'Imana nkuko twabisomye. Kandi muribuka amagambo twasomye muri Yesaya ibice 9, tubona atribi zose z'umwami Yesu, ariyo mpamvu Imana itangira kurema yiyitaga Elohimu mu bwinshi bw'imikorere yayo, mu bwinshi bw'icyubahiro cyayo. Ndagira ngo rero dusome turebe noneho concretement kuba Yesu ari ukuboko kw'iburyo kw'Imana cyangwa se kuba Yesu ahagaze iburyo bw'Imana ubwabyo byo bisobanuye iki. Turasoma iri jambo dusanga mu Bakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 23 n'uwa 24. Haravuga ngo ariko twebweho tubabwiriza ibya Kristo wabambwe, nta wundi babwiriza. Yohana Pawulo yari arimo abwira itorero uwo bababwiriza n'umwe, nta yindi mana bavuga, nta kundi kurema, nta kundi kubaho kuba umana kundi bavuga. Baravuga ngo ariko twebweho tubabwiriza ibya Kristo wabambwe, uwo kuba Yuda ni ikigusha, kubanyamahanga ni ubupfu, ariko kubahamagawe b'Abayuda n'Abagiriki ni Kristo, ari we mbaraga z'Imana kandi n'ubwenge bwayo. Bene data, iyo Bibiliya itubwira ko Yesu ari we waremye byose, ko ari we kuboko kw'iburyo kw'Imana, nuko ukuboko kw'iburyo ubundi niko gukora byose. Nanyuze muri Zaburi ngenda ndeba ahantu hatandukanye umwanditsi yagiye asenga avuga ngo unyereke ukuboko kwawe kw'iburyo. Igihe cyose babaga bakeneye imbaraga z'Imana, igihe cyose babaga bakeneye gutabarwa n'Imana, bakeneye ko Imana ibereka ubushobozi bwayo, bakoreshaga ijambo ukuboko kw'iburyo. None uyu mwanditsi mu Bakorinto ba mbere ku murongo wa 24 atubwiye yuko Yesu ari we mbaraga z'Imana. Kuba Yesu ari ukuboko kw'iburyo kw'Imana kandi kuba Yesu ari we waremye byose ngo Imana nayo yamuremesheje byose, nk'uko twabisomye muri Yohana igice cya mbere, Kristo Yesu niwe waremye byose kandi niwe bibereyeho, ni nawe ubibeshaho, nuko ari we mbaraga z'Imana. Muri za atribi zitandukanye z'Imana, muri rya zina Elohimu turi kuvuga ryuzuyemo imikorere itandukanye y'Imana, umwami Yesu ubwe niwe mbaraga z'Imana
z'Imana zirema, niwe mbaraga z'Imana zikiza, niwe mbaraga z'Imana zizura, niyo mpamvu ubwo yabonekaga nk'umwana w'umuntu ari mwisi, twamubonye imbaraga z'Imana zikorera muri we, twamubonye kuzura abapfuye bikorera muri we, twamubonye kwirukana abadayimoni bikorera muri we. Kristo Yesu niwe kuboko kw'iburyo kw'Imana, niwe imirimo yose y'Imana igaragariramo. Ni nayo mpamvu yatubwiye ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye, nta yindi mpamvu nuko ubwe niwe kuboko kw'iburyo gukora byose, nta rindi zina munsi y'ijuru twahawe tubasha gukirizwamo, tubasha gukiriramo, tubasha kuruhukiramo, ahubwo iryo zina ryitwa ukuboko kw'iburyo kw'Imana, iryo zina ryitwa la droite de Dieu, uburyo bw'Imana, iburyo bw'Imana. Haleluya! Iryo zina ubwaryo niryo ririmo kurema, niryo ririmo gukiza. Pawulo we aratubwiye ngo wubwe niwe mbaraga z'Imana, ha kuko turi kuvuga ku kuboko kw'iburyo, iki kijyanye n'ubwenge ntago ndi bukigarukeho, kuko yaravuze ngo ariko kubahamagawe b'Abayuda n'Abagiriki ni Kristo, Kristo bivuze Mesiya, ari we mbaraga z'Imana kandi n'ubwenge bwayo. Yesu ntago ari imbaraga z'Imana gusa, ntago ari iburyo gusa, ahubwo ni n'ubwenge bw'Imana. Ariko iki ngiki cyo ntago turi bukivugeho none aha, nyine ibi bihita bikwereka ko muri we ari mu mwuzuro wose w'ubumanuri. Nushaka ubwenge bw'Imana uzasanga ari Kristo, nusanga imbaraga z'Imana uzasanga ari Kristo, nushaka gukora kw'Imana nta kundi ni Kristo, nushaka kurema kw'Imana ni Kristo waremye byose, nushaka ikibeshejeho iby'Imana yaremye ni Kristo, Kristo, nushaka uwo byose bibereyeho nta wundi ni Kristo. Niyo mpamvu uyu nguyu niwe urimo umwuzuro wose w'ubumana, hanze ye nta wundi bumana. Na ubwe yarivugiye ngo ni njyewe nzira ukuri n'ubugingo, nta wajya kwa Data ntamujyanye, utanyuze muri Kristo nta yindi nzira igera ku Mana, nta yindi nzira. None se waba uretse destination ukavuga yuko uri mu nzira ijya muri destination? Niba ushaka Data byanze kunzu uzagera kuri Kristo. Ariko se niba ubanje kwihakana Kristo uzagera kuri Data waramwihakanye deja? Ari amagambo twasomye muri Yesaya yarabisobanuye cyane ngo azitwa igitangaza, Data wa twese uhoraho, Imana ishobora byose, umujyanama, Uwiteka. Mbese ayo yose ni amatribu y'umwami Yesu, kandi ayo niyo dusanga mu izina ryitwa Elohimu, mu izina ryitwa Adonai, ariyo mana yacu dusenga. Yigaragaje nk'umwami wacu Yesu Kristo, nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru, nta rindi zina abadayimoni batinya. Niyo mpamvu uzasanga abantu bakomeye babayeho bakoreye Imana mu buryo bukomeye, ariko abo bose nta waruzi izina abadayimoni batinya, abo bose nta waruzi izina rinyeganye zisi, bajyaga basenga ibitangaza bigakoreka, ariko bukaba ari nk'ubuntu bw'Imana bubayeho gutyo gusa. Ariko twebwe Yesu aje asiga tubwiye ati dore nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, none ubwo nanjye ndabubahaye. Adusigira ubwo butware kugira ngo nitubaho tumwubaha, tumwumvira, tugendere mu twarafite, atari hazari, atari akantu kakuguyeho, ahubwo abadayimoni nabo bazi ubutwari bafiteho uko bungana. Haleluya! Hanyuma kuba Yesu ari iburyo bw'Imana bisobanuye imbaraga zikora z'Imana, bisobanuye ni nayo mpamvu mu gihe Stefano yari ari gupfa yari akeneye koko kubona imbaraga z'Imana, yari akeneye kubona kwa gukora kw'Imana kuza kumwakira bene Data. Igihe isi mwanze, igihe isi muteye amabuye, imbaraga z'Imana ziteguye kumushyikira. Niyo mpamvu yagiye kubona Yesu nk'ukuboko kw'iburyo kw'Imana, cyangwa abona Yesu ahagaze iburyo bw'Imana, kuko izo nizo mbaraga zakira abapfiriye muri we. Hanyuma ikindi kintu bisobanuye kuba Yesu ari ukuboko kw'iburyo kw'Imana cyangwa ahagaze iburyo bw'Imana, n'aya magambo ngira ngo dusome
Muri Mariko igice cya 12 umurongo wa 36 haravuga ngo Dawidi ubwe yabwirijwe n'umwuka wera aravuga ati Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Bene data, ijambo ry'Imana riravuga ngo kwihangana kw'Imana ni ukugira ngo bose bakizwe. Kuba Yesu ahagaze iburyo bw'Imana mu buryo bw'umwuka bisobanuye umurimo wa Mesiya wa Yesu. Igituma Yesu aguma iburyo bw'Imana asabira bari mu isi ni ukugira ngo arebe ko abantu batapfira mu byaha. Uyu murimo wa Mesiya wakozwe na Yesu cyangwa uyu murimo wo kuducungura utuma Yesu agomba kuguma muri iyo pozisiyo yo kudusabira, muri iyo pozisiyo yo kutuvugira, muri iyo pozisiyo yo kugira ngo atwiringirire yuko hari abakizwa, muri iyo pozisiyo yo guhamagara kugira ngo abasaruzi birare mu myaka aka tujye gukura ibisarurwa mu murima kuko bireze ariko abasaruzi boni ya igihe rero aba banyabyaha bazakomeza kwanga kwihana isi igashyirwaho iherezo umwami Yesu akarinda garuka iyi pozisiyo ya Mesiya ntago izahoraho. Niyo mpamvu yamubwiye ngo icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Hari igihe kizagera umwami Yesu ntaba kirimo yohereza abasaruzi mu bisarurwa, hari igihe kizagera abanzi b'Imana bagacirwaho iteka, Yesu mumbabarire, Yesu ntaba gihagaze iburyo bw'Imana muri iyo pozisiyo ye ya Mesiya kuko Imana ni umukiranutsi, justice ni umucamanza, ariko kandi ni n'umuvugizi, ni n'umucunguzi, ni n'umurengezi. Rero ubu ngubu Imana iracyateza amaboko, iracyateza ukuboko kwayo kw'iburyo ariko Yesu Kristo kugira ngo ababasha kumwizera bakizwe. Niyo mpamvu yamubwiye ngo ugume iburyo bwanjye kugeza igihe. Mbese uhagume uhamagara, uhagume ubwira abantu gukizwa, uhagume ukomanga ku mitima kugeza igihe noneho byose bizarangirira ngashyira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Icyo nicyo gihe umurimo wo gucungura uzabushyizweho iherezo, kubera ko nta uzacungurwa nyuma yuko amateka y'isi agiye wiherezo, nyuma yuko Imana ihinduye ibintu byose bishya, abanzi b'umwami wacu bakaba bamaze kujya munsi y'ibirenge bye gukizwa bitagishoboka. Hanyuma rero ikindi ukuboko kw'iburyo gusobanura ibintu byinshi, buriya hariya mu Bakorinto kuvuga ko ari imbaraga z'Imana hakubiyemo ibintu byinshi, hakubiyemo ubutabazi, hakubiyemo provision kuduha ibyo ukeneye, bya bintu byose ukenera ukumva byava gusa mu mbaraga z'Imana. Ibyo byose nta wundi bivamo ni Kristo, kuko mu Bakorinto ba mbere tubonye yuko Kristo ariwe mbaraga z'Imana, ari nawe bwenge bw'Imana. By the way, nibyo usaba ku Imana iguha mu bwenge, ibyo usaba ku Imana igutekerereza ikungura ibitekerezo, Kristo Yesu ubwe niwe bwenge bw'Imana. Hari igihe njya numva deba y'abantu batemera ko Kristo Yesu ari we Uwiteka, ndibajije se Uwiteka wundi udafite ubwenge ku bwenge bwa ari Kristo Yesu, udafite ukuboko ku kuboko kw'iburyo ko ari Kristo Yesu, kandi ukuboko kuvuga imbaraga no gukora kw'Imana. Mbese ibigize Imana byose iyo ugiye muri Bibiliya usanga ari byo Kristo Yesu. Ukibaza se uyu Uwiteka wundi, niba ubwenge bw'Uwiteka ari Kristo Yesu, ukuboko kw'Uwiteka kukaba Kristo Yesu, uyu Uwiteka umutandukanyije na Kristo Yesu ukamushyira ku ruhande n'Uwiteka ukamugumisha ukwe, byagenda gute ko nta bwenge yaba afite, nta kuboko yaba afite, nta mbaraga yaba afite? Byaba ari ibiki? Byaba bisobanutse gute? Kumva nawe ntubishyikira, ibaze nawe uwagufata akaguterura mu bwenge bwawe, wowe n'ubwenge bwawe akabagira abantu babiri batandukanye, ubwo se byakunda? Wowe n'imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe akakugira abantu babiri batandukanye? Ni ukuvuga ngo ntiwaba ukibasha kwitekerereza, ntiwaba ukibasha, nta kintu na kimwe waba ukibasha gukora, kubera ko ubwenge bwawe ntiburi muri wowe, ariko ubwenge bw'Imana buri mu Mana ubwayo, imbaraga z'Imana ziri mu Mana ubwayo. Niyo mpamvu Kristo Yesu ubwe ari wowe. Ya mu gusoza rero kuri uku kuboko kw'iburyo kw'Imana cyangwa se kuri côté droite cyangwa se iburyo bw'Imana,
nifuje kongera kubibutsa ko mwibuke yuko ababonye ibi bintu bose bari bari mu mwuka, ntago babiboneye mu mubiri, babibonye mu mwuka. Iyi ni imvugo y'umwuka, ni uburyo bwo kuba Imana yatanga igishushanyo gifatika mu buryo bw'umwuka ku buryo abantu babasha gusobanukirwa. Ari Stefano yari ari mu mwuka, Pawulo yari ari mu mwuka, Yohana yari ari mu mwuka, Dawidi yumva aya magambo yari ari mu mwuka. Donc ibi bintu nitujya tugerageza kubyumva, tujye dusaba umwuka w'ubwenge no guhishurirwa kugira ngo tubyumve mu mwuka nk'uko byerekanwe mu mwuka. Haleluya. Reka rero dusoreze kuri aya magambo, cyangwa se nyuma yaho ndasoma icyanditswe kimwe, turebe ikindi ukuboko kw'iburyo kw'Imana gusobanuye. Uretse kuba ari imbaraga z'Imana zirema kandi zikora, uretse kuba ari umurimo wa Kristo nka Mesiya, noneho tusome mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere, turasoma umurongo wa 16 n'uwa 17. Ni igihe Yohana yari arimo yerekwa umwami Yesu mu cyubahiro cye, agendera hagati y'ibitereko by'amatabaza. Ku murongo wa 16 aravuga ngo mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri ndwi, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi, mu maso he hari hameze nk'izuba iyo rityaye. Bene data, kugira ngo wumve neza yuko ibi bintu bitari muri sense iri fizike, tuzi ko inkota yamugi yombi isohoka mu kanwa k'umwami Yesu ni ijambo ry'Imana. None se kuki iyo dusomye inkota bwo tutayihamya nk'inkota ibaga, ahubwo tukabyumva mu buryo bw'umwuka, tukumva yuko ijambo ry'Imana ari inkota ityaye? Aha rero Yohana yabonye ngo mu kuboko kw'iburyo k'umwami Yesu ngo afashemo inyenyeri ndwi, bivuga yuko itorero ry'Imana riri mu mbaraga za Kristo, riri mu kiganza cye, riri mu bushobozi bwe. Niyo mpamvu yavuze ngo kuri urwo rutare nzubakaho itorero, ngo niyo amarembo y'ikuzimu yarihagurukira ntago azarishobora. Kubera iki se? Iryo torero ryubatse riteretse neza neza mu kiganza cye, cya kiganza cyahemuye abatware n'abategeka kumugaragaro w'umwijima, cya kiganza cyanesheje Satani n'abadayimoni kikabivuga hejuru. Bwa bushobozi Kristo yari afite ubwo yabaneshaga, ubwo nibwo bushobozi yaduteretsemo nk'itorero. Rero ngo mu kuboko kw'iburyo kwe yari afashe inyenyeri ndwi, ibi bintu bisobanuye yuko umwami Yesu niwe protection, niwe burinzi bw'itorero. Niyo mpamvu tutari dukwiye kubaho duhangayitse, duhagaritse umutima ngo amasaha ya naya ngo abadayimoni baba bari mu nama ngo dusenge ngo tugire gute, ugasanga umuntu yarahahamutse yirirwa yiga planning y'abadayimoni, niyo wayigute? Twebwe duteretse mu kuboko kw'iburyo k'umwami wacu, bisobanuye mu mbaraga ze, mu bushobozi bwe. Icyo kiganza cye nicyo kiturinda. Aramutse adukuye mu kiganza cye, yaranavuze rega ngo abo yamenye bose ngo itorero rye ngo riri mu kiganza cye, kandi nta ubasha kutuvuvunura mu kiganza cye. Aho ni mu bushobozi bwe, ni mu mbaraga ze, ni mu burinzi bwe. Niyo mpamvu Yohana yeretswe inyenyeri zirindwi ziteretse mu kiganza cy'umwami Yesu. Ntago ari uko itorero uyu munsi nk'uko turizi mu buryo bw'umubiri, tuzi ko itorero rigizwe n'abamwemeye bose bakaba barizeye izina rye. Mwihanganire nimujya mwumvamo ijwi ry'umwana ari iruhande rwanjye, bakaba barizeye izina rye kandi bakabaho baratsindishirizwe, bezwa, kandi noneho bari gutunganywa rwose, bategereje kuzahabwa ubwiza nk'uko twabibonye mu mwuzuro w'agakiza. Bene data rero, mu by'ukuri iri torero iryo tuvuze ryatsindishirijwe, riri kwezwa, riri gutunganywa, ritegereje kuzahabwa ubwiza, iryo riri hano ku isi. Ariko mu buryo bw'umwuka turi mu kiganza cy'umwami Yesu, turi mu bushobozi bw'umwami Yesu. Niyo mpamvu nk'itorero dukwiye kujya twiyumva ubwacu nk'ikiremwa cy'umwuka, nk'umubiri wa Kristo ubwe, Kristo akaba tubereye umutwe. Hanyuma umurongo wa 15 ngo mubonye mwikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo, nanone arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. Kwa kuboko kw'iburyo kurimo za nyenyeri zirindwi ni nako yongeye amukozaho mu bihe bye byo gutinya. Uku kuboko kw'iburyo gusobanura uburinzi bw'itorero, ariko kandi
kukanasobanura kongera gusubizwamo imbaraga mu gihe twacitse intege, mu gihe hari ibyo dutinye, mu gihe hari ibiduteye ubwoba. Tugomba guhamagara ukuboko kw'iburyo k'Umwami Yesu kukadukoraho, kukadukomeza, ngo kuko usomye hasi ngo yamaze kumukoraho n'ukuboko kw'iburyo amubwiye ngo yitinya, noneho arahagarara arakomera. Uku kuboko kw'iburyo rero ni imvugo y'umwuka, ntago ari imvugo y'umubiri. Iburyo bw'Imana ni imvugo y'umwuka, ntago ari imvugo y'umubiri. Niyo mpamvu n'ababibonye bose babibonaga bari mu mwuka, nta wigeze abibona na rimwe ari mu mubiri. Imana yacu rero iduhe gusobanukirwa ibi bintu, iduhe kubyumva, iduhe kubishyikira, kubera ko turayisenga kandi biradukwiriye yuko tuyisenga tuyizi. Ya, ndashaka rero gusoreza kuri aya magambo y'inkomezi, amagambo adusubiza mu imbaraga. Birashoboka ko ahari nawe wari wikubise hasi wubamye nka Yohana, ahari aya magambo yarushaho kukubyutsa akakubwira ngo haguruka witinya, kuko Umwami wacu twizeye, Umwami wacu Yesu ashoboye byose kuko ari we Mana. Turasoma muri Yohana wa mbere, ndibwira ko hari n'ijambo rikonfirima cyane ibyo tumaze iminsi twiga. Yohana wa mbere ibice bitanu umurongo wa 19 n'uwa 20 haravuga ngo tuzi yuko turi abana b'Imana, naho abisi bose bari mu mubi, kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye y'ukuri, kandi turi mu y'ukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo. Iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho. Bene data, Umwami wacu Yesu Kristo, Yohana wabanye nawe aramuhamya yuko ari we Mana y'ukuri. Umva aya magambo ukuntu yayavuze, ngo tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge. Umva impamvu yaduhaye ubwenge, ngo ni ukugira ngo tumenye iy'ukuri. Ubwenge Yesu yaduhaye ngo bwari ubwo kugira ngo tumenye iy'ukuri, Imana y'ukuri. None hariko yongeraho ngo kandi turi mu y'ukuri, turi muri iyo Mana y'ukuri. Kubera iki se? Ngo kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo. Agahita yongeraho ngo iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho. Ayo magambo yo na Yesu yarayihamirije yuko ari we nzira n'ukuri n'ubugingo, kandi nta wabasha kugera ku y'ukuri cyangwa se kuri Data wa twese atamunyuzemo. Rero hano Yohana arongera kumuhamiriza yuko ari we Mana y'ukuri kandi akaba n'ubugingo buhoraho. Mwene Data, icyaba kikuruhije cyose, icyaba kikunanije cyose, wibuke yuko twahawe izina risumba andi mazina yose, kandi iyo tunyuze muri iryo zina imitima yacu irahumurizwa, imitima yacu yongerwamo imbaraga, imitima yacu irakomezwa no mu bihe byo gutunganywa kwacu. Ushobora kuba uri mu bihe byawe byo gutunganywa rwose, ariko umutima wawe ugakomezwa ugahabwa imbaraga, kubera ko iyo ukuri niyo urimo, kuko uri mu mwana wayo nk'uko Yohana bivuze, kandi uwo mwana wayo niyo Imana y'ukuri yonyine, uwo mwana wayo niyo bugingo buhoraho. Rero ndizera ko iri jambo ryumvikanye, ikijyanye n'iburyo bw'Imana cyangwa se ukuboko kw'iburyo kw'Imana ntago ari ibintu biri fizike cyangwa biri geografike, ahubwo ni imvugo y'umwuka, nk'uko tuzi neza ko inkota iva mu kanwa k'Imana. Ubu si uvuze ijambo ry'Imana bigusaba gutyaza inkota kugira ngo urivuge, ariko ijambo ry'Imana ni ryo nkota. Iyo ni imvugo y'umwuka, ushobora kuyivuga abatazi ijambo ry'Imana ntibasobanukirwe ko ijambo ari yo nkota ya mugi yombi, ariko mu kanwa ka Yesu Yohana mureba ngo yabonye hasohokamo inkota, mu buryo bw'umwuka yabonye hasohokamo inkota ityaye, koko nuko yabibonye, ariko ni iyerekwa ry'umwuka kugira ngo abe umwuka basobanukirwe yuko ijambo ryose riva mu kanwa ke ari inkota y'umwuka. Kandi abona n'itorero twebwe abari mu isi mu mpande zitandukanye, abona duteretse mu kiganza cye nubwo turi mu isi mpande zitandukanye. None se ubu tuvuge ngo niba turi mu kiganza cya Yesu, noneho ngo kubera iki itorero riri ku isi? Ibyo nyine ni nk'uko tubaza ngo niba Yesu ari intebe y'iruhande rw'Imana, ngo niba ari iruhande rw'intebe y'Imana, ngo kubera iki noneho ari no ku ntebe y'Imana? Nicyo kimwe n'uko natwe turi mu kiganza cye, kandi tukaba turi n'aha ngaha ku isi. Nubwiru rero Imana yaduhaye guhishurirwa
nkuko Yohana abitubwiye ngo tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye ukuri. Ndasenga cyane rero ngo ubwo bwenge bukorere muri twe, buri muntu wese abashe gusobanukirwa Imana dusenga, abashe kumenya ukuri kandi agume mu ukuri, kugira ngo atazavaho yibeshya Imana agasenga ibitari Imana nyakuri. Imana rero iduhane umugisha. Shalom, shalom. Munyihanganire ko mwagiye mwumva mu rusaku rw'umwana, ariko nabonye nta wundi mwanya ndi bubone, biba ngombwa ko iyi audio nyikora ndi kumwe n'umwana. Ndatekereza ko bitababujije kubyumva. Imana iduhane umugisha.